Netflix, isosiyete mpuzamahanga y'Abanyamerika, igihangange muri serivisi zo gutegura no gukwirakwiza amafilime ndetse n'iyamamaza rishingiye kuri aya mafilime. Mu bugenzuzi bwakozwe mu kwezi kwa 10 mu mwaka wa 2003 bwerekanye ko Netflix ikurikirwa n'abarenga miliyoni 240 bazengurutse isi yose. Hashize imyaka 17 abasore babiri b'abashakashatsi baremye Netflix, ubwami bukomeye gutya. Televiziyo ya mbere ku isi kugeza ubu ikurikirwa n'abantu benshi. Ni televiziyo ifite akayabo ka miliyari 28 z'amadolari ya Amerika kandi igaragara mu ndimi 45 zikoreshwa kuruta izindi ku isi. Isosiyete ya Netflix yinjiza amafaranga angana na isosiyete ya Amazon Prime Video yinjiza yihuje n'isosiyete ya Hulu. Netflix ikorera mu bihugu hafi ya byose isibye Korea ya ruguru, Burusiya ndetse na Syria. Ikorera mu bihugu bisaga 190 byose. Igikorwa cy'indashyikirwa. Netflix niyo televiziyo kugeza ubu ya mbere imaze kwinjiza arenga miliyari 1 y'amadolari ya Amerika mu kwamamaza gusa. Ubucuruzi bw'iposta bwabayeho mu 1997 nibwo bwahindutse ubu bwami bukomeye gutya kandi bujejeta ifaranga. Kugeza ubu niyo sosiyete ya 24 isurwa n'abantu amamiliyoni menshi cyane buri munsi kuri internet. Ubundi ibi byose byatangiye bite? Ni iki kiba muri filime za Netflix kitagaragara mu zindi? Uyu muvuduko wayo uzagarukira he? Mu gusobanukirwa ibi byose nimba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro mugari w'ibyegeranyo mu Rwanda, icyo usabwa ni ugukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo ukomeze gutungurwa no gusobanukirwa na byinshi bimeze nk'ibicanganye kuri iyi si nzima. Ndi Aime Christian. Ikaze. Netflix yashinzwe na Mark Randolph na Reed Hastings mu 1997. Ibi byose byatangiriye mu kibaya cya Scott muri California. Reed Hastings, umuhanga mu bumenyi bwa mudasobwa, akaba umuhanga mu mibare ndetse akaba umwe mu bantu bakoze porogaramu ya Pure. Porogaramu yaguzwe n'isosiyete ya Relational Software miliyoni 750 z'amadolari ya Amerika. Mugenzi we Mark Randolph we yari yarabaye umuyobozi mukuru ushinzwe kwamamaza muri ya Pure Software nyuma y'uko isosiyete yakoraga bayigurishije. Aba bombi Hastings na Randolph bazanye igitekerezo cyo gushinga Netflix mu gihe bari batwaye imodoka hagati y'amazu mu mihanda y'i Santa Cruz muri California mu burengerazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hafi y'iyo mihanda hari Matt Marcos waje kuba umuyobozi ushinzwe abakozi muri Netflix. Mu gihe bagitekerezaga ibi ngibi yahise abasaba akazi. Randolph yashakaga gukora urubuga ruzajya ruhuriraho abantu benshi babarirwa mu bihumbi bagahuriraho bagiye kugura ikintu runaka neza nk'uko Amazon bikora. Aba basore bombi bahise batangira gucuruza ndetse no gukodesha DVD. Bakoreshaga amabaruwa bakohereza amasede ndetse n'amadiske ibihumbi byinshi mu ngo z'abaturage bari batuye Santa Cruz. Izo diske babaga bazikodesheje ntago zabaga ari izabo. Rimwe na rimwe batindaga kuzitirura kwa ba nyirazo maze bagakatwa amadolari n'iduka rya Blockbuster ryari risanzwe ribatiza izi diske. Turi mu 1998. Isosiyete ya Netflix yatangiye nk'urubuga rwa mbere kuri internet rwakodeshaga kandi rukanagurisha amadiske ariho amafilime. Iki gihe Netflix yari ifite abakozi 30 bonyine n'amashusho 925. Bidatinze abasore babiri b'abahanga Reed Hastings na Randolph mugenzi we bihuriye amaso ku maso n'umuherwe ku rwego mpuzamahanga Jeff Bezos. Akibabona yishimiye ibyo bakora ndetse ababwira yuko isosiyete ye, ndavuga Amazon, yiteguye kugura umushinga wabo hagati ya miliyoni 14 na miliyoni 16 z'amadolari ya Amerika. Reed Hastings yahise ahakana byihuse avuga yuko adashaka ko bagurisha ino sosiyete. Yari afitemo 70% by'iyo sosiyete. Igitekerezo cye cyahise cyumvwa byihuse. Nyuma y'igihe gito Netflix yatanze igishushanyo mbonera cya buri DVD.
turi mu 1999. Mu mwaka wakurikiyeho isosiyete ya Netflix yatangiye kujya iguriza amafaranga abantu ikabaha igihe ntarengwa cyo kuyishyura kandi bashyizeho inyungu runaka. Ibi ntibyarambye kuko mu kwezi kwa 9 k'uwo mwaka bari batangiye guhomba. Babonye ibi bahise bagurisha isosiyete ya Netflix kuri rya duka Blockbuster ryajyaga ribacuruzaho ndetse rikabatiza amadisike yuzuyeho amafilime bakayakodesha. Isosiyete bayigurishije miliyoni 50 z'amadolari y'Amerika. Mu gihe barimo bababarira izi miliyoni bagiye kuzibaha, John Antioch, umuyobozi mukuru w'iri duka, yahise yisubira. Aba basore babonye nta kundi babigenza, barongeye bariyubaka. Mu gihe bashakaga gukuramo igihombo bari baragize, barongeye barazima bitewe n'ibitero Al-Qaeda yagabye kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Nzeri mu mwaka wa 2001. Iki gihe hafi 3,000 by'abantu byahasize ubuzima, abandi ibihumbi byinshi barakomereka. None nyuma y'ibyo byose ninde wari kuba witaye kuri filime zacuruzwaga n'isosiyete ya Netflix? Igihombo Netflix yagize icyo gihe byayisabye kwirukana 1/3 cy'abakozi yari ifite icyo gihe, ndetse inashyira iherezo kuri imwe mu mishinga yari ifite. Ariko n'ubundi ntibigeze bacika intege. Muri Gicurasi mu mwaka wa 2002 Netflix yongeye kugaruka ahagaragara maze igurisha imigabane ingana na miliyoni 5,600 by'amadolari y'Amerika. Bahise banashyira ahagaragara inyungu yabo ya mbere mu mwaka wa 2003. Netflix icyo gihe yinjizaga inyungu ya miliyoni 6,500 by'amadolari y'Amerika muri miliyoni 272 z'amadolari y'Amerika yinjizaga buri mwaka. Mu mwaka wakurikiyeho mu 2004 inyungu yazamutse igera kuri miliyoni 49 z'amadolari y'Amerika kuri miliyoni 500 zabaga zinjiye. Mu mwaka wakurikiyeho mwaka wa 2005 Netflix yatangiye gucuruza amashusho arenga miliyoni 1 mu masaha 28 yonyine, igikorwa cy'indashyikirwa. Ku itariki enye Mata mu mwaka wa 2006 isosiyete ya Netflix yatanze ikirego mu rukiko, ikirego cy'ihohoterwa ry'ipatanti. Byasabye ko habaho inteko y'abacamanza mu majyaruguru ya California kubera ko porogaramu yakodeshaga DVD kuri internet yari yaduka Blockbuster yari yarenze ku masezerano yari yagiranye na Netflix. Ibi byose byakemutse mu mwaka wakurikiyeho mu mwaka wa 2007. Iki gihe kandi nibwo bwa mbere mu mateka ya Netflix yinjije miliyari 1 y'amadolari y'Amerika, ndetse n'abafatanyabikorwa bayo biyongera ku kigero cya 18%, ndetse n'inyungu yayo yiyongera ku kigero cya 36%. Bidatinze Netflix mu mwaka wa 2010 yasinye amasezerano yo gukorana n'isosiyete ya Warner Bros Pictures. Impapuro ziregurwa, amasezerano arasinywa hagati ya Netflix ndetse na Universal Pictures ndetse n'isosiyete yitwa 20th Century Fox. Bahise basinyanya amasezerano y'imyaka 5 yo gukorana n'isosiyete yitwa Paramount Pictures ndetse n'iyitwa Lionsgate. Netflix yahise yinjiza indi miliyari 1 y'amadolari y'Amerika muri aya masezerano gusa. Ibi byatumye amafaranga Netflix yakoreshaga buri mwaka yiyongeraho miliyoni 200 z'amadolari y'Amerika. Mu mwaka wa 2010 nibwo bwa mbere Netflix yatangaje isoko mpuzamahanga. Batangiye gukorera hanze ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, batangirira muri Canada. Mu mwaka wa 2011 Netflix yabaye iya mbere ku isi hose mu mbuga nkoranyambaga zicururiza kuri internet. Mu mwaka wa 2012 Netflix yambutse inyanja itangira gukorera mu bihugu by'i Burayi. Yatangiriye mu Bwongereza ndetse na Ireland, irakomeza iraguka igera muri Denmark, Finland, Norway ndetse na Sweden. Iki gihe amasezerano yarasezeranywe hagati ya Netflix ndetse n'isosiyete ya Design P Studio. Bahita bakora filime yitwa Dumbo, banasubiramo yitwa Alice in Wonderland. Kuva icyo gihe imikorere ya Netflix yatangiye kwaguka vuba cyane ku buryo busa nk'ubuteye ubwoba. Mu mwaka wa 2016 Netflix yashyize hanze original series ndetse na filime zirangira 126.
Netflix yakomeje kwaguka ku isi hose, ari nako banamamariza amakompanyi akomeye ku rwego mpuzamahanga. Banazamuye bamwe mu bakinnyi ba filime uno munsi bigaruriye imitima ya benshi nk'uwitwa Chris Hemsworth wamenyekanye nka Thor. Netflix yagiye inatwara ibihembo bigiye bitandukanye, uyu munsi inafite abakozi barenga 13,000 kandi bose b'abahanga mu bya mudasobwa ku rwego mpuzamahanga. Bahindutse isosiyete y'igitangaza ku isi hose, ikurikirwa n'abantu barenga 250,000. Ni isosiyete yakoze filime zakunzwe nka Red Notice, Extraction, La Casa de Papel, Squid Game, The Mother, We Can Be Heroes, The Grey Man, Don't Look Up ndetse n'izindi nyinshi cyane. Igitangaje nuko Netflix iyo witegereje imikorere yabo ubona wagira ngo nibwo itangiye. Barashaka ko twese tuzahurira kuri internet tukandikamo Netflix, twese turi miliyari 8 zose tugahurira kuri website yabo. None iyi sosiyete izagarukira naha dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, kandi nimba ari ubwa mbere warugeze kuri uyu muyoboro mugari w'ibyegeranyo mu Rwanda, icyo usabwa ni ugukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo ukomeze gutungurwa no gusobanukirwa na byinshi bimeze nk'ibicanganye kuri uyu mubumbe dutuye. Ndi Christian naho ubutaha.